Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Viviane w'ababyeyi, ndi umunyeshuri, ntuye mu murenge wa Kanjongo muri aka karere ka Nyamasheke, nkaba ngiye kubagezaho umuvugo nise "Mfura ifubitse u Rwanda". Mfura ifubitse u Rwanda, mfura nziza izira gufudika, mfura ifumbatiye urwatubyaye, mfura nziza isobanutse, guma ku isonga haradusobanuye. Ntawe nkawe mu bo twabonye, ntawe nkawe mu bo twumvise, ntawe nkawe mu bo twabanye, guma ku isonga haradusobanuye. Mana twiherewe n'Imana, wowe mwihariko w'Abanyarwanda, mutoza mwiza utazindara, guma ku isonga haradusobanuye. Wakuye nyina w'umuntu mu bujumuha ijambo, uti ibitugu bye bibereye guheka ntibigakubitwe, amatama yazira ishya ahatwe inshyushyu, ntahararukwe, ntaharikwe, ibyo bizire. Nyina w'umuntu bariga agahiga benshi, nyina w'umuntu arayobora bigakunda, anayoboye neza akarere kacu mu miyoborere myiza ndetse n'ubukungu, tugeze aheza tugufatiye iry'iburyo. Nyakubyara ubyagije, wanze ko ibyatsi bibisaso n'isakaro y'Abanyarwanda, usezerera umusaka wisukaga mu isahani y'isosi, waradusobanuye, ubu dufite agasura. Mu miyoborere myiza ibintu ni uburyohe, kuva mu mudugudu kugera mu karere n'ahandi hose baratwumva, ntitwikandagira, tubasatira tutikanga, i Nyamasheke turashikamye ntidushinyiriza. Gira inka Munyarwanda yatumye benshi bakwirahira, abagenderaga ku kabando VUP yarabunamuye, bagenda bemye bakuvuga imyato, amatavuna imitozo, batemba itota amatama yombi. Twarahumutse ntitugikabakaba, ubu twisungana mu kwivuza, amazi meza niyo twinywera, isuku yatashye mu ngo iwacu, icuraburindi riga umucuri. Ubu twigorora ku magodora, imigongo yaragororotse, tuvimvira mu z'amabati, ducana amashanyarazi. Ejo heza yo kabando k'iminsi gacibwa kareka kabikwa kure, yabaye inshuti y'akarere kacu. Mu bukungu tugeze aheza haziri heza, ibigo by'imari n'amabanki byegerejwe abaturage, abatari bake bateye imbere ku bwabyo, ku bwa SACCO, ubu dufitanye isano n'amafaranga. Ibikorwa remezo bidufasha guteza imbere ubukerarugendo bigenda byiyongera, dufite inganda tutigeze kugira tutarakugira, guma ku isonga waradusobanuye. Mutoza mwiza, twatojwe gukunda umurimo utabangamira umurimbo kugira ngo tutazahazwa n'ubutindi tukaba inziramuze. Ubu ngubu twahawe inyongeramusaruro, ntitugisarurira mu gapfunsi. Burya umurimo ntubangamira umurimbo, wakabaye imbarutso y'umurimbyi. Nimufunge amakoti munagira amanoti ku makoni, umutoza wacu yarabikemuye. Tugeze aheza hazira ivangura, himakajwe ubumwe n'ubwiyunge. Ubu dufite umutekano, tugeze aho tuwutwerera abatawufite bagatekana. Shema ryacu tuma twishima, si mutakaratatse kandi si mwamamaza yaramamaye, yimuye ibishirira mu nzu z'Abanyarwanda, yimika amashanyarazi, buracanwa kakahava, no mu ijoro aba yaka mu gicuku. Ni inyangamugayo, ntagira indimi ebyiri, arasezeranya agasohoza bwangu, yaduhaye imihanda tudahogombye, nagume ku isonga yaradusobanuye. Ubu tugeze aheza haziri heza, tunejejwe n'uko udutwaye mutware mwiza. Abaducuje impundu batwumva tuzivuza, abatugiraga inama ubu batugize abagishwanama, ntibaza gupfundikira iby'iwacu basize iby'iwabo biti bitemere. Abasongarere mu isi ya none turabasize, uburyohe bw'aho tugeze budutera gutinya ubusharire bw'ahashize, bigatuma dukora cyane ngo tugere ahasumba. Biroroshye aho amahoro ari, ikidashoboka ntacyo. Mutarambirwa akazi, mwarimu mwiza, rwego rwibaruka abahanga, uwo nkesha inganzo yangiza inganzwa, wamushyize igorora ubahembwa neza, agize ati guma ku isonga urasobanutse. Duhorane icyizere cyo kurama, ntaho twenda kujya turacyahari, tuzarenza 80 tukifitemo indangagaciro zo gukunda igihugu, kubera ko uhwanye n'uko imitima yacu ishaka. Utsinda ibitego ntawe utsikamiye, ukegukana ibikombe ntawe ukomeretse, uri uwacu turabawe, byaratunganye. Banyarwanda, izina ry'u Rwanda twubatse ntitukihembe kurisubiza inyuma ku nyungu zacu bwite. Ntibikabe, kuko ibyiza tugezeho bitangaza benshi, ni ikimenyetso cy'ibihambaye tuzageraho. Muragahora mwibuka aho tuvuye, muragahorana ibyishimo by'aho tugeze, kandi muragahanga amaso aheza, muragakungaharira muri uru Rwanda. Umusizi w'urwa Gasabo, uw'ababyeyi Viviane.